ndabasuje kandi mbaye ikaze kuri cano yacu kandi yanyu. Ise ni imwe mu ndwara zifata uruhu iterwa n'agakoko ko mu bwoko bw'imiyege cyangwa se fungi kitwa Malassezia falciforme. Ikunda kwibasira igice cyo ku gituza, ku nda, mu kwaha ndetse no ku bibero. Ishobora no gufata ahandi nko mu isura ndetse n'ahandi ku ruhu rw'umutwe. Iyo ifashe mu isura, yonona isura y'umuntu, akaba ari nayo mpamvu ihangayikisha abantu benshi bayirwaye. Igikaba imwe mu mpamvu nyamwinshi zatumye icano yacu kandi yanyu ishyiraho igice cyarewe inyurabwenge, cyane cyane mu gisata cy'ubuzima. Nk'ubu muri video iherutse twifashishije ibitangazwa n'inzobere ndetse na raporo z'abaganga dusobanura indwara yo kuva imyuna ikiyitera, tugaruka ndetse no kubyo umuntu akwiye gukora cyangwa se kwirinda mu gihe ari kuva imyuna ndetse n'icyakorwa kugira ngo umuntu yirinde kuva imyuna. Reka uyu munsi tugaruke ku ndwara ise, turebere hamwe ngo yandurite, iterwa n'iki, wayirinda ute, ese wayivuza ute. Ariko by'umwihariko turebere hamwe ese ni ubuhe buryo gakondo umuntu atiriwe ajya kwa muganga yakivuramo indwara ise. Nk'uko twatangiye tubivuga, ise ni imwe mu ndwara zifata uruhu iterwa n'agakoko ko mu bwoko bw'imiyege cyangwa se fungi. Aka gakoko kitwa Malassezia falciforme. Aka gakoko mu bisanzwe kaba ku mubiri w'umuntu ku ruhu, gusa ntabwo gakunze guteza umubiri ibibazo kuko kanawufasha mu kurinda zimwe mu ndwara z'uruhu. Ibi bisobanuye ko buri muntu wese yaba urwaye ise cyangwa atayirwaye, aka gakoko akagendana ku ruhu rwe. Aka gakoko gasanzwe ari n'inshuti y'umubiri w'umuntu, gahinduka umwanzi gica ku mubiri w'umuntu, cyane cyane iyo aka gakoko kiyongeye bitewe no kororoka bikabije, maze ingano y'utu dukoko turi ku mubiri w'umuntu tukaba twinshi. Iki gihe nibwo ku ruhu rwawe hatangira kugaragara amabara yijimye cyangwa se yererutse bitewe n'uko uruhu rwawe rusa. Iyo bibaye mu maso nibwo abantu batangira kuvuga bati kanaka yarwaye ise. None igihe aya mabara azaza ahandi hantu ku ruhu aho abantu bategeza amaso, ni ryari wehe uzavuga kurwaye ise? Kimwe mu bimenyetso bigaragaza kurwaye ise, twakivuze ko ari ukuzana amabara ku ruhu. Ikindi kimenyetso kinakomeye cyane kurusha icya mbere ni ukwishimagura cyane ahantu wazanye ibyuya. Nyuma yo kumenya ko isiterwa no kwiyongera kw'agakoko ko mu bwoko bw'imiyege kitwa Malassezia falciforme, ushobora kwibaza uti ese ni biki bishobora gutuma aka gakoko kiyongera ku ruhu rwawe? Dore umuntu uba ufite ibyago byinshi byo kuba yagira ubwiyongere bukabije bw'aka gakoko ku ruhu. Umuntu wese ufite umubiri ukunze gusohora ibyuya byinshi, umubiri ufite ubudahangarwa bwagabanutse. Aho urugero twatanga ni nko ku muntu ubana n'agakoko gatera sida, umuntu ufata imiti ya diyabete, abarwayi ba kanseri ndetse n'abandi. Abandi bantu baba bafite ibyago byinshi byo kurwara indwara yise ni abarwaye cyangwa se barwaye indwara zikomoka ku mirire mibi, tutirengagije yewe n'abakoresha ubwoko bw'amavuta bushobora kongera ibyago byo kurwara indwara yise. Urugero nk'amavuta yitwa cocoa butter. Nyuma yo gusobanukirwa indwara yise, nyuma yo kubona uko yandura ndetse na nyuma yo kubona ibimenyetso byayo, nikizakubwira yuko urwaye indwara yise. Reka turebere hamwe ese wakora iki igihe wamaze kurwara ise, n'ubuhe buvuzi umuntu warwaye ise ashobora guhabwa, ese ni gute ise ivurwa, ivurishwa iki? Icyo nakubwira mbere na mbere ni uko indwara yise ivurwa igakira burundu. Niba urwaye ise cyangwa se ufite umuntu uyirwaye, nyarukira kuri farumasi ikwegereye maze ubasabe ko baguha imiti ngiye kukubwira. Umuti wa mbere ushobora kwifashisha ni uwitwa Selenium Sulfate Shampoo cyangwa se Selsun. Iyi Selenium Sulfate Shampoo ni umuti baguha bakagusaba kujya uwukaraba kenshi gashoboka, ndetse byanashoboka ukajya umesesha imyenda ndetse n'ibyo uryamira, ndetse hakaba n'uburyo w'urwaye ise ushobora kuyivuramo bidasabye kujya kwa muganga. Nk'uko byumvise rero, ise ishobora kuvurirwa mu rugo ukabyikorera wowe ubwawe bidasabye ko wiyambaza abaganga. Bumwe muri ubwo buryo rero bwizewe harimo gukoresha igikakarubamba ndetse no gukoresha vinegar cyangwa se vinaigre mu Gifaransa. Sura urubuga thefitindian.com niba ushaka kumenya byinshi ku buryo bwo kwivura indwara zitandukanye ukoresheje ibimera. thefitindian.com kandi isobanura uburyo bwo gukoresha igikakarubamba ndetse na vinegar igihe umuntu arimo yivura indwara yise. Mu gihe urimo gukoresha igikakarubamba wivura ise, iki kimaze no kumenyererwa ku buzobere bwo kuvura indwara z'uruhu, biroroshye cyane kuko ukamura amazi ava mu gikakarubamba maze ukayasiga aho isiri, ukareka bikararaho,
ugakaraba bukeye bwaho ukomeza gukoresha uburyo yari bwo wahisemo kugeza igihe ukiriye. Ndasubiramo, mu gihe urimo kwivuza igikakarubamba ushaka ko ise urwaye ikira, bigusaba gukamura amazi yacyo maze ukayasigaho isiri ukabireka bikararaho maze ugakaraba bukeye. Kirazira kuvangira ubu bwoko bw'umuti kuko bigusaba gukomeza gukoresha ubu buryo bw'igikakarubamba kugeza igihe ise urwaye ikiriye. Ubundi buryo bwa kabiri ushobora kwivuramo ise bidasabye kujya kwa muganga ni igihe ukoresheje vinegar cyangwa se vinegre. Iyi vinegar nayo igaragaza ubukombe mu kuvura indwara zigiye zitandukanye, aho twavuga nk'umuvuduko ukabije w'amaraso ndetse n'ibindi bibazo bijyanye n'indwara z'uruhu muri rusange. Mu buryo bumwe nko gukoresha amazi y'igikakarubamba rero, iyi vinegar nayo uyisigaho isiri, ariko aha abaganga bagasaba ko byibura ibi byajya bikorwa hagati y'inshuro eshatu n'eshanu mu minsi itatu y'icyumweru. Ibi ngo iyo ubikoze utya byagaragaye ko isikira kandi burundu. Nyuma y'uko isikize, habakurikiyeho gufata ingamba zikarishye zo kuyirinda, kandi abaganga batanga inama z'ukuntu umuntu yayirinda ndetse bikarangira ivuye mu buzima bwe by'iteka. Ni nyuma y'aho bigaragaye ko aka gakoko gaterise gashobora gufata mu myenda ndetse no mu biryamirwa, ibi akaba ari nabyo bituma yongera kugaruka mu gihe gito nyuma y'uko yivuje. Inzobere mu by'ubuzima rero zitanga inama yo kumesesha uriya muti twabonye witwa Selenium Sulfate de Shampoo mu rwego rwo kubyirinda. Ku bakobwa ngo ni ngombwa guhinduranya buri munsi amasutiya ndetse n'indi myenda y'imbere. Turabakunda cyane. Ibiganiro nk'ibi ni buri munsi mu gitondo. Ibuka gukanda subscribe, share, like ndetse na comment kugira ngo tubwire icyo ubona kitagenda ndetse n'ikigenda cyangwa se n'icyo wumva twazavugaho ubutaha.